Yes, long time, nshuti za hano hose TV. Iminsi myinshi, nshuti za hano hose TV. Mwese mudukurikirana kuri YouTube, channel yacu hano hose TV. Reka ntangire mbifuriza ibihe byiza, mbifuriza intangiriro nziza z'icyumweru kuri uyu wa mbere. Kuri tariki ya 18 z'ukwezi kwa 9 kantangire mbifuriza ibihe byiza mbifuriza isha nihirwe mbifuriza akazi keza kuba gafite namwe kuba atagafite mukomeze kwihangana uwiteka imana yaturemye izajya igenda ipanga imigisha Yes rero ndabashimira mwe mwese mwakanze subscribe muramona ko kunkunga zanyu kunkunga yanyu rwose muba mwaraduteye mugenda mukanda subscribe mugenda mudukurikirana cyane muri abantu bagaciro cyane muri abantu b'ingenzi niyo mpamvu ntangiye ngushimira wowe wakanze subscribe kuri YouTube channel yacu hano hose TV ndetse nawe ukurikiranye ubwa mbere cyangwa se ukaba uyikurikirana YouTube channel yacu hano hose TV ukaba utarakanda subscribe iki nicyo giye kugira ngo kande subscribe tujye tubana mu biganiro bijye bitandukanye ama highlight ariko warakanze subscribe Yes nta kwizimba mu magambo rero reka ntangire nifuriza abihe byiza abantu mu mwese mudukurikirana muri hano mu gihugu cy'u Rwanda abantu mudukurikira muri hano hanze y'u Rwanda ku mugabane wa Afurika ubwahongaho nahita mpera ahantu bita Mozambique ndetse na Zambia abantu bari Sudani abantu bari Tanzania timu ya Nkwana y'inshi abafana ba Yanga Sport Club Nabo rwose twagiye tubana muri weekend ishize abantu baba mu Burundi Congo Uganda Kenya ibino bihugu bikikije igihugu cy'u Rwanda ndetse abantu baba Zanzibar hariya rwose mu birwa bya Zanzibar abantu baba muri Afrika yepfo mwe mwese mudukurikira n'abantu bibereye hariya za Malawi mwe mwese mudukurikira muri Afrika mbanje kubafusuza mbifuriza ibihe byiza aho muherereye ahariho hose Yes reka nzamuka rero ku mugabane w'Iburayi hariyo abantu benshi cyane badukurikirana abantu bibereye muri leta zunze ubumwe za Amerika hariya za Canada muri leta ya Chicago hariya aho bita Michigan naho mwese abo ba Fisto abo ba murenzi rwose bibera Canada mutantine wacu udukurikirana cyane wibereye hariya Canada rwose nawe tugusuhuze cyane izina rya tuzajya tugenda turigira ubwira ariko gikomeza ubugwe neza ndetse abantu baba muri leta z'ubumwe za Amerika mwese muri rusange abita ba Paul rwose ari Amerika Fisto we rwose urabizi uruwacu nabandi baba ku mugabane wa Amerika abantu baba ku mugabane w'Iburayi hariya mu Bwongereza abo bose ndabasuhuza cyane mbifuriza ibihe byiza abantu bibera mu Bushinwa abanyarwanda rwose baba mu Bushinwa badukurikirana cyane bakunda kuranguza ibintu bigiye bitandukanye hariya mu Bushinwa bagasaporinga abanyarwanda kugira ngo babashe ibintu byo mu Bushinwa kugira ngo bibashe kugera mu Rwanda mwe mwese turabifuriza ibihe byiza kuko muri abantu b'ingenzi niyo mpamvu mba mfashe uyu mwanya kugira ngo ntangire bifuriza ibihe byiza mbasuhuza mbabwira nti aho muherereye hari hose ndabazirikana kuko muri abantu b'ingenzi imigabane yose umugabane wa Europe hari mu cuti wacu wibera hariya mu Burusiya twacu rwose bibera hariya mu Burusiya nawe rwose iyo zina yawe reka turigira ubwiru tutazarivuga ku mpamvu zawe z'akazi Yes rero reka tuzamuke n'amakuru menshi cyane amakuru meza ari mu ikipe ya Rayon Sports ndetse tuzamuke n'urugendo rw'ikipe ya Rayon Sports ivuyemo ikubutsemo hariya muri Libya n'urugendo rwatwaye amasaha arenga 30 kugira ngo bave Libya bagere hano mu gihugu cy'u Rwanda ni urugendo rwatwaye amasaha ajye arenga 30 rwango rero iyi ni iminsi ikipe ya Sport imaze iri muri Libya hariya ibengazi ibyo byose rero tugiye kubaha amakuru ndetse n'amakuru ahari agomba kuba ya tradinga cyangwa se uburyo ikipe ya Sport yageze hano mu gihugu cy'u Rwanda amakuru ari mu ikipe ya Sport kuri Youssef nawe turamugarukaho ibigomba kujya mbere Sport uburyo igiye kwitegura ari hirari bengazi ibyo byose tugiye kubiva imuzi n'imuzingo reka mbashimire cyane rero reka mukanya gato cyane tuzamuka n'amakuru yose ari mu ikipe ya Rayon Sports Yes rero nta gutinda reka tuzamuke n'aya makuru ikipe ya Rayon Sports nkuko mubizi neza cyane abagiye bakurikirana hano hose TV urugendo uko rwagendaga twabagendaga tubagezaho etape by etape
mwagiye muyikurikirana neza cyane ubujyo urugendo rwa sport yakoze ihaguruka hano ku kibuga cy'indege I Kanombe hari ku wa kabiri rwose ku isaha y'isasaba zishyira isa 8 nibwo ikipe ya sport yahagurutse ku kibuga cy'indege I Kanombe kuri uyu wa kabiri ushize nibwo ikipe ya sport yahagurutse ku kibuga cy'indege I Kanombe yerekeza aho bita muri Ethiopia Addis Ababa. Rwango rero Addis Ababa naho baragiye bagerayo uburyo ikipe yagezeyo nabyo twagiye tubibatangariza uburyo ikipe yagiye rwose igenda mu rugendo iva Addis Ababa igera mu Misiri ari mu Misiri rwose Djibouti hari wabo wa Mosala uburyo rero twagiye tunabona umwe mu bayobozi muri ambasade y'u Rwanda iri hariya mu Misiri uwo bita Colonel Frank afande Colonel Frank nawe numwe mu bantu bakiriye ikipe ya sport hariya ku kibuga cy'indege cya Misiri ikipe ya sport yavuye mu Misiri yerekeza muri Libya hariya I Benghazi mwagiye mubibona imodoka nziza cyane yateguriwe ikipe ya sport hari I Benghazi njewe narayibonye neza cyane yari irimo icyo bita visit Rwanda abakinnyi b'ikipe ya sport bagerageje kuba bagenda bavuga ati reka tugereyo turebe ko twakwitegura scenario yose yagiye iba muri uru rugendo rwa Resport igeze I Benghazi twagiye tubibasobanura ahubwo reka twihutishe tubagezeho uburyo ikipe ya Resport yavuye I Benghazi kugira ngo igere hano mu gihugu cy'u Rwanda noneho n'amakuru menshi uburyo igiye gutangira kwitegura iyi kipe ya Al Hilal y'I Benghazi. Yes ikipe ya Resport rero kuri uyu wa gatandatu nibwo yahagurutse mu gihugu cya Libya hariya I Benghazi ifata indege rutemikirere yerekeza mu Misiri ku bakinnyi bose abo ba Aruna Majariwa abo ba Emmanuel dukunda kwita Manu mvuye kure Emmanuel Manu nabo bose bari bamaze kugera mu ikipe staff technique uko yari yagiye ubuyobozi bw'ikipe ya Resport ndetse n'abantu barimo uwo bita Gihozo supermarket rwose nayo ubwo reka tuyamamaze nyiri iyo bita Kigali Gas Traders Limited rwose nawe tumushimire bamwitandagije nawe n'abandi bantu bajyanye aho bita Bakeri aho bita Ibrahim Keri abo bose n'abandi bajyanye mu rugendo baherekeje ikipe ya Resport ibyo byose abo bose bamanutse bava muri Libya bikoza mu Misiri bava mu Misiri bikoza Addis Ababa hariya muri Ethiopia urugendo rukomeza kugenda ruba rurerure ariko kuba rurerure ntago byababujije gukomeza kwihangana uko urugendo rwagiye rugenda aho rero ikipe ya Resport yahagurutse muri Addis Ababa hariya muri Ethiopia ikipe ya Resport iza kugera hano mu Rwanda indege yabashije kuba yagera hano mu Rwanda ikata mu kirere cy'u Rwanda isubira I Burundi murumva rwa ngo ibintu by'amatike by'indege hari gihe rwose bitaba byiza bakaba bakubwira ko indege iraza gukata mu Rwanda ikajya I Burundi ikajya gukuramo abagenzi ikari bwongere kuhaguruka I Burundi ikaba yagaruka kuraninga ikaba igeze ku kibuga cy'indege I Kanombe. Yes rero reka tukomeze dukorere muri iyi video rero Perezida wa Resport nyuma yo kugera ku kibuga cy'indege I Kanombe abafana bagiye batandukanye bari baje kumwakira baje kwakira ekipe ndetse na staff technique abafana bagiye batandukanye Perezida w'abafana Claude Muhene Imana abo barwa rutabura abawanyanza abanyamasheke ba badamuru natwe hano hose TV natwe twaye duhari abo bose rero bari bahari ndetse n'uwo bita Munyakazi Sadate rwose nawe yarahabaye mu kanya gato cyane kuri video muraza kugenda mumureba neza cyane twango rero ikipe ya Resport nyuma yo kugera ku kibuga cy'indege I Kanombe aho abafana bagiye kuyakira bavuga ati kuba mubashe kuba mugarutse amahoro muri kiriya gihugu kirimo imyuzure kirimo inkangu n'ibiza n'iby'agaciro kuba rwose mugarutse noneho profit imikino ikaba igiye kubera mu Rwanda nabyo n'iby'agaciro nkuko rero mubireba kuri iyi video nanagenda nkoreramo iyi nkuru yanjye nuko ikipe ya Resport nyuma yo kuva I Burundi ihagurutse ikerekeza hano mu gihugu cy'u Rwanda indege yaje kugira akabazo gato cyane bitewe n'ikirere ikirere ukuntu cyari kitameze neza cyane uko niko byagiye bigenda ariko indege iza kuba yabasha kuba yagera hano mu gihugu cy'u Rwanda igeza ikipe ya Resport ndetse n'abanyamakuru bagiye batandukanye abari bahagarariye hano hose TV ndetse n'abandi banyamakuru bagiye batandukanye uwo nabonaga imfura yacu Jarike uwo bita Ephraim Kayiranga ndetse n'uwo bita Delphine ndetse n'uwo bita Mucyo Anta kuri Radio DC abo ni bamwe mu banyamakuru bari bajyanye n'ikipe ya Resport bagendaga bahereza hano hose TV amakuru agiye atandukanye namwe akabageraho ku gihe
Yes rero nta byinshi byinshi navuga murimo murayireba no kuri iyi video Perezida wa Sport nyuma yo kugera hano ku kibuga cy'indege I Kanombe yaganiriye na Munyakazi Zadate nawe wari waje ugatereka nje kwakira iyi kipe ya Sport nihebeye ndetse nanabereye umuyobozi wa Sport. Yes nguwo rero rwose abantu bagiye batandukanye uyu ni Perezida wa Fan Club ya Gisaka hari ya rwose burasirazuba hari ya Zangoma uyu nawe muragenda mumureba neza cyane nushinzwe umutekano mu ikipe ya Sport murimo muragenda mumureba neza cyane ndetse na Claude Muhaye n'Imana. Yes nukubango rero ibyinshi kuri ikipe reka mbaje kuba nabaciramo muri makeya urugendo rwa Sport aho yagarutse hano mu gihugu cy'u Rwanda ikaba igiye gutangira kwitegura uburyo yatsinda igakuramo icyo iyo bita Al Hilal y'Ibengazi muri Libya ubundi ikabasha kuba yasubira mu matsinda nkuko yahageze ikaba yarigeze no kuharenga ikagera muri kimwe cya kane. Yes reka rero amakuru menshi cyane ari muri iyo kipe reka tubanze duhere kuri Youssef Ragby murabizi neza ko yagize ikibazo cy'imvune ku munota wa nyuma nyuma yuko yakenye umukino umukino wa Kiyovu Sport muri icyo bita Arnight Iterambere Fund cyari igikombe cyakinirwa hano imbere mu gihugu cyakinwe n'amakipe ane Rayon Sport, Kiyovu Sport, AS Kigali ndetse na Etoile d'Est. Ikipe ya Sport yabashije kuba yagitwara itwara igikombe na miliyoni eshatu ariko uwo mukino niwo Youssef Ragby yabashije kuba yagizeho ibyago. Abantu benshi mukunda kuvuga ati kubecyu ukunda kuvuga ngo yabashije wenda nta kantu nkunda gukoresha ariko bizagenda tubikosora nabyo ni sawa cyane. Nukuwa ngo rero Youssef Ragby yavunikiye muri uyu mukino wa Kiyovu Sport aho ikipe ya Sport yatwaye igikombe ariko Youssef Ragby twari tuzi ko twese nk'abanyamakuru n'abandi twari tuzi ko azaboneka muri uru rugendo ariko ntiyabonetse muri uru rugendo yasigaye hano mu gihugu cy'u Rwanda ubu ngubu akaba yarasigaye yitabwaho na Dr. Charles Mugemana asigara amwitaho ubu ngubu akaba arimo kugaruka neza cyane mubyibuke neza ko yari yagize ikibazo cy'umugongo murabyibuka neza ababashe kuba bakurikirana imikino umukino wa Kiyovu Sport hano hose TV yagenda kubagezaho ndetse n'amapudeti yagize ikibazo cy'umugongo ubu ngubu rero Youssef Ragby nta gihindutse aho arimo gukora imyitozo arimo kwitabwaho niyo n'umuganga Dr. ubu ngubu amakuru dufite agera kuri hano hose TV nuko arimo kugenda amera neza nta gihindutse ashobora kuba yakina umukino kuri iki cyumweru nabwo bikazaterwa n'abaganga ba Sport uburyo bazafata umwanzuro kuri uyu wa kane. Yes ni ukuvuga ngo rero kuri Youssef Ragby ngibyo ibya Youssef Ragby uburyo ameze muri kano kanya kujya abantu benshi mwakomeje kumutubaza ati hano hose TV kwita duha amakuru ya Youssef Ragby kwita duha amakuru y'ikipe yacu bimeze gute ngibyo ibya Youssef Ragby. Reka nzamuke rero n'andi makuru ikipe ya Sport kuri uyu wa kabiri ku itariki 19 hariya mu Nzove irasubukura imyitozo irasubukura imyitozo n'urugamba rukomeye rwo kuba yashaka uburyo yakuramo iyi kipe ya Al Hilal y'Ibengazi ikareba uburyo yagenda iyitegura neza cyane. Kuri wa kabiri rero nibwo imyitozo iraza kubitangira hariya mu Nzove umutoza Yemen Zerifani yagiye atanga akaruhuko k'iminsi ku munsi w'ejo aho bakigera mu Rwanda ndetse n'uyu munsi ku wa mbere ku itariki 18 ntago ikipe ya Sport igomba guhita isubukura imyitozo ahubwo izasubukura imyitozo ku munsi w'ejo ku itariki 19 kuri wa kabiri hariya mu Nzove ntagihindutse izasubukura imyitozo ku isaha y'9 nibwo izakora imyitozo. Yes ngibyo rero kuri aka kanya ubu ngubu abakinnyi b'ikipe ya Sport bari mu rugo iwabo bararyamye bararuhutse barimo bararuhuka kuko bamaze amasaha menshi iminsi myinshi bari mu rugendo batarabasha kuba baruhuka. Yes rero no kuvuga ngo ikipe ya Sport igomba kuba yaruhutse uyu munsi ubundi gasubukura imyitozo kuri uyu wa kabiri. Nkuvuga ngo ikindi rero ushobora kuba wamenya makuru ari mu ikipe ya Sport ikipe ya Al Hilal y'Ibengazi kuri uyu wa gatatu iraza kuba igeze hano mu gihugu cy'u Rwanda kuri uyu wa gatatu ishyira ku wa kane nibwo iraza kuba nta gihindutse ku makuru dufite aturuka mu bantu ba Libya ndetse na nabo muri Al Hilal y'Ibengazi
nuko kuri wa gatatu bishira kuwa kane iraza kubigeza hano mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo itegure match nayo izahuza ikipe ya Rayon Sports kuri iki cyumweru hagati ya Rayon Sports ndetse na Rahirari mukino uri kuri tariki 24 kuri iki cyumweru ndetse uwo kwishyura uwundi ukazaba ku itariki 30 z'uku kwa 9. Yese rero nta gihindutse n'ukuvuga ngo rero ngiyo imyiteguro iri mu ikipe ya Rayon Sports yabaje kuba yagera hano mu gihugu cy'u Rwanda. Umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sports hari byinshi yagiye atangariza itangazamakuru agenda aribwira ibintu bigiye bitandukanye, ariko ikintu yagarutseho yasabye abakunzi ba Rayon Sports ati iki nicyo gihe mwikwirara kuko ibi ngibi ntago ikipe ya Rayon Sports iragera mu matsinda. Rayon Sports yatangaje ko ntago ikipe ya Rayon Sports iragera mu matsinda, ahubwo ubu nibwo urugamba rutangiye kuko tugomba kuba twakina n'ikipe ikomeye kandi tukabasha kuba twayikuramo mu rugo. Avantage ni iyi ku ikipe ya Rayon Sports nuko izakinira imikino yombi yose ni mu rugo hariya kuri Kigali Pele Stadium. Yagiye atanga ubutumwa rero ku bakunzi ba Rayon Sports ati mugerageze mwiyumve ko mugomba gushyigikira ikipe yanyu mu buryo bw'ubushobozi, mu buryo bw'imifanire ndetse no mu buryo bwo kuyitera inkunga kuyiba hafi ku ruhande rw'ubuyobozi. Nahanyu rero nk'abakunzi ba Rayon Sports kuba mwafasha ubuyobozi kugira ngo bubashe kuba bwakwitegura neza uyu mukino umwe cyangwa imikino ibiri ikipe ikajya mu matsinda. Yese rero ikipe ya Rayon Sports iri muri uru rugamba rwo gushaka uburyo yakwinjira mu matsinda ya CAF Confederation Cup. Ngibyo ibiri mu ikipe ya Rayon Sports. Ikipe ya Al-Hilal Benghazi nayo igomba kuba yaza hano mu gihugu cy'u Rwanda ikabasha kuba yagenda yitegura uyu mukino. Yes rero andi makuru menshi cyane ugomba kuba wamenya, abakinnyi bose ubu ngubu bameze neza nta kibazo bafite, ahubwo umukunzi wa Rayon Sports aho aherereye hariho hose, yaba uri umukunzi wa Rayon Sports yaba uri umusportif, nahawe kuba wavuga uti reka nshyigikire ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports ndetse nshyigikire ikipe yanjye n'abakinnyi bose babashe kuba bazitwara neza kuri uyu mukino wa Rayon Sports ifitanye na Al-Hilal kuri iki cyumweru ku itariki 24. Yes reka nzamuke rero n'andi makuru ari mu ikipe ya Rayon Sports Women Football Club. Ikipe ya Rayon Sports y'abakobwa kuri uyu wa kabiri ku isaha y'8 iraza kuba ikina umukino wa gicuti. Umukino wa gicuti ni imwe mu makipe ya hano mu Rwanda igomba kuba yakina umukino wa gicuti, nawo tuzagenda tubakurikirana ku munsi w'ejo ari naho ikipe ya Rayon Sports izasubukura imyitozo hano mu Rwanda. Ngibyo rero ibiri mu ikipe y'abakobwa ba Rayon Sports Women Football Club rwose ku munsi w'ejo ifite umukino wa gicuti, uwo nawo tuzawukavaringa tugende tubagezaho kuri hano hose TV. Yes rero reka ngende nca mu yandi makuru agiye atandukanye hirya no hino yagiye aranga iyi weekend. Ikipe ya PFC yakinaga n'ikipe ya Al-Hilal, yakinaga n'ikipe ya Pyramide yahariya rwose mu Misiri. Ikipe rero bakaba baranganyije ubusa ku busa ku munsi w'ejo ku isaha y'9 rwose match yari itangiye, aho twagendaga tuyikurikirana neza cyane natwe twibereye ku kibuga cy'indege Karombe twakira ikipe ya Rayon Sports iturutse ikubutse hariya muri Libya. Kwango rero ikipe ya PFC nayo yanganyije umukino wa Pyramide, aho bamwe mu bakunzi b'imikino cyangwa se abasportifu bagiye batandukanye abantu babettinga ku munsi w'ejo barahiye. Abantu ba bettinga rwose ku munsi w'ejo barahiye kuko bari bazi ko ikipe ya Pyramide iri bukubite APRFC ibitego byinshi, ariko habuze n'igitego na kimwe. Ariko mu busesenguzi buriya ikipe ya APRFC ntago yakwirira kubera ko ikipe zo mu Barabu cyangwa se ikipe zo mu bihugu by'iburengerazuba bwa Afurika niko zikina, iyo ziri iwanyu zirakwihorera kuko ziba zifite returu mu rugo iwabo. Yes ngibyo rero zanganyije ubusa ku busa, match irangira ari ubusa ku busa. Ngibyo ibyabaye ku munsi w'ejo kuri iki cyumweru ku itariki 17. Ku wa gatatu hari umukino rero wari wabaye w'ikipe ya Yanga Africans yo muri Tanzania ndetse n'ikipe ya Elimeleke yo muri Sudani, Elimeleke Sporting Club. Hamwe mu bakunzi b'imikino hano mu Rwanda abashyushya rugamba benshi twagiye tubabona bafana ikipe ya Elimeleke yari ihanganye n'ikipe ya Yanga
Yanga Africans yo muri Tanzania aho ikipe ya Yanga yabashe kuba yatsinda ibitego bibiri ku busa bw'ikipe ya Elmirek Sporting Club yo muri Sudani. Yes, ibyo rero ibyagiye biba ku wa gatanu nawe warushize ku isaha y'isamoya nibwo umukino wa Gasogi United wabaye imwe mu mikino yagiye ivugisha abantu benshi cyane muri weekend aho abasportifu bagiye baryoherwa hano muri Kigali cyangwa se Inyarugenge. Gasogi United nayo yanganyije igitego kimwe kuri kimwe n'ikipe ya Kiyovu Sport hariya Inyamirambo kuri Kigali Pele Stadium. Kipe ya Kiyovu Sport rero yabanjije igitego Gasogi United iza icyishyura mu minota isatiri ya nyuma aho rwose wabonaga ko yari match nziza iryoshye, ariko uwo bita Ndorimana François dukunda kwita General yagiye atangaza amagambo menshi agiye atandukanye avuga ko ikipe abasifuzi bamwibye. Ibyo bintu rero bireze biravugwa bigenda bivugwa, ariko turebye mu mboni zacu nkuko twagiye tubibona wabonaga ko ari match nziza, wenda umusifuzi ashobora kwibeshya ni shoka kwibeshya bikabaho, ariko urebye twarebye match nziza cyane. Umwe mu bayobozi ba Rayon Sports uwo bita Rukundo Patrick warushinzwe akanama nkemuramaka mu ikipe ya Rayon Sports yagaragaye mu mwenda w'ikipe ya Prefecture ku munsi w'ejo ishyano ryacitse umurizo. Aba ni bamwe mu bayobozi baba bari mu makipe agiye atandukanye bakagenda babeshya cyangwa se bavuga ko bakunda ikipe ahubwo bakaba aribo babasha kuba bakorera ibyamfura mbi iyi kipe ya Rayon Sports. Iyo ukorero niko kimwe nuko hari umwe mu bantu Kiyovu Sport nabo bagenaga bafatanya n'uwo bita Mupenzi Eto hariya muri ikipe ya PFC bakabasha kuba batuma amakipe barimo cyangwa se byitwa ko bafana ahubwo adatsinda. Ngibyo rero ku munsi w'ejo nguyu uwo bita Rukundo Patrick wagaragaye mu mwambaro w'ikipe ya PFC ku munsi w'ejo, nyuma yuko kandi uyu nguyu ushinzwe akanama nkemuramaka ariwe wari umuyobozi w'akanama nkemuramaka mu ikipe ya Rayon Sports, ni nayo mpamvu atigeze nta foto n'imwe ushobora kubona yarigeze yambara n'umwenda wa Rayon Sports n'uyu n'umwe, ahubwo ku munsi w'ejo nibwo yabigaragaje ko yari umukunzi wa PFC ahubwo wihishe mu ikipe ya Rayon Sports, ari naho binagaragara amakuru yagiye dusatira tugenda dukurura neza cyane akaba ni nawe wagize uruhare umukino wa PFC uheruka gutsinda ikipe ya Rayon Sports akaba ngo ari nawe wabigizemo uruhare. Ibyo nibivugwa nibigenda bivugwa nyuma yuko agaragaye mu mwambaro w'ikipe ya PFC ayagiye gushyigikira ikipe ya PFC. Yes, reka nsoreza ahangaha rero ngende mbashimira cyane mwese muba mufashe uyu mwanya wo kudukurikirana tukabwatereka dukurikirane aya makuru yose tugende tuyamenya tugende tuyumva tuyakurikire kuri hano Hose TV. Reka mbashimire cyane mbabwiye nti mukomeze kugubwa neza abari mu mirimo igiye itandukanye abari mu bikorwa bigiye bitandukanye bibateza imbere mukomeze kugubwa neza muhahe muronke mukomeze kugira ibihe byiza intangiriro nziza z'icyumweru. Komeze kugwa neza abari hano mu gihugu cy'u Rwanda abari hanze mwese mudukurikirana ni byiza cyane kora like tanga comment yuko byumva usharinge niba ukeneye ko mugenzi wawe nawe ashobora kuba yamenya amakuru meza nk'aya ngaya ubundi uyasharinge ukande share ugende ubigeza ku bandi ubundi uwo ari we wese akande subscribe tugende tuzamuka tugere ku rundi rwego rushimishije. Asante sana reka mbashimire cyane tuzamuke na Mango 4G ubutumwa bwa Mango 4G burakugeraho 5/5 bari muri promotion kurikira Mango 4G ubundi umenye icyo ugomba gukora uburyo wabona promotion muri Mango 4G internet nziza cyane company nziza itanga internet nziza cyane ku giciro gito cyane. Asante sana uwayase hiya tena Mango umuvuduko mu ikoranabuhanga uragusaba gukoresha internet ya Mango 4G. Yes, ntucikwe n'aya mahirwe kuko ubu umukiriya mushya ari guhabwa gigabyte 10 zimara ukwezi ku buntu. Ikaze mu isi yabihebe muvuduko wa internet ntagereranywa kandi ihendutse kuruta izindi mu Rwanda. Mango 4G. Gana ishami rya Mango 4G rikwegereye uhabwe sim card ya 4G na gigabyte 10 za internet zimara ukwezi ku buntu. Ipromosiyo iri gutangwa hose mu gihugu. Icyitonderwa, ipromosiyo ni iy'abakiriya. Ya
bashya ku murongo wa Mango 4G. Kubindi bisobanuro, hamagara umurongo utishyurwa 2550 cyangwa usura urubuga rwa Mango 4G akadomo rwa Mango 4G. Truly 4G network. Yetena Mango.